Umushinga wanjye ugaruka gukangurira Abanyarwanda akamaro ko guhuza, yaba mu bashakanye, yaba mu bakorana, ariko cyane cyane mu bashakanye. Ugasanga bagiranye ikibazo nk'umugore n'umugabo, ariko bakumva yuko uburyo bwo kubikemura ari ukujya mu rukiko. Rero nashakaga kumenyesha Abanyarwanda yuko hari gahunda y'ubuhuza ishobora kubafasha gukemura ibyo bibazo byabo mu mahoro. Nitwa Uwimanzi Vanessa, nkaba ndi umwe mu bahatanira ikamba rya Miss Rwanda 2022, mfite nimero 70. Ndabasaba kunshyigikira kuri 5444-1-70, urwego, cyangwa se ku gihe.com. Turashuzi bakunzi ba Nyarwanda TV, twizere ko aho muri amahoro. Uyu munsi twishimiye kwakira Uwimanzi Vanessa, ni nimero 70, ni umwe mu bakobwa ari guhatanira ikamba rya Miss Rwanda 2022. Umeze neza Vanessa? Umeze neza. Ni amahoro? Ni amahoro. Yego, uri umwe mu bakobwa bari guhatanira ikamba. Ariko amafoto amaze gusohoka ni menshi kugeza umunsi, n'amatora yatangiye. Ni ugushishikariza abantu kugutora kuri SMS ndetse no kuri internet. Ariko hari umuntu wibaza se abakobwa 20 bazabatoranya ku wa gatandatu utaha. Ariko buri wese afite amatsiko yo kumenya uwo mukobwa uzajya muri abo ngabo 20 bazajya muri bootcamp. Reka twinjire no kuri Vanessa. Vanessa uhataniye ikamba ni muntu ki? Murakoze. Vanessa ni umukobwa w'umunyarwandakazi w'imyaka 20 y'amavuko, aba narize secondaire muri Wellspring Academy hari ya Nyarutarama. Hanyuma amashuri abanza? Amashuri abanza nize Camp Kigali, nyuma nza kwiga La Colombia, hava ndangije mu mwaka wa gatatu mpita nimukira mu gihugu cy'u Burundi, aho nizeyo imyaka 3, mpita njya muri Amerika niga imyaka 2, mpita ngaruka hano mu Rwanda. Ibyo byose aho hose wigaga amashuri abanza? Yego. Mu Burundi wamaze imyaka angahe? 3. Hanyuma ahandi muri Amerika? Muri Amerika ni imyaka 2. Ubwo byabaye imyaka 5 wiga hanze? Undi mwaka umwe wize? Nawize hano Wellspring. Noneho uhita ukomeza muri secondaire? Yego. Yego. Aho hose se ni urugendo usobanura gute uri mu masomo? Urumva wize muri Amerika, wize mu Buholandi, wiga no mu Rwanda, ariko ukumva ni bihugu biteye imbere yaba ari mu bijyanye n'uburezi. Ni urugendo usobanura gute? Navuga ko byabanje kungora kugerayo, kuko ntabwo nari nzi ururimi rw'Icyongereza cyane, ndetse no mu Buholandi bakunda kuvuga ikirimi cy'Ubuholandi bita Ikidaci. Rero kutamenya Icyongereza no kutamenya Ikidaci byabanje kungora, ariko aho natangiriye ishuri nkajya numva abandi bavuga mu Cyongereza, nanjye byamfashe amezi make mpita nyimenya. Ku Kidaci ho ntabwo nakize cyane, kuko nigaga mu kigo kiri international, twigaga mu Cyongereza. Rero nyuma nza kukimenya, nza kwisanga mu bandi bana. Aho rero nimukiye muri Amerika nakomeje kwiga mu Cyongereza. Ariko ubu ngubu Ikidaci harimo amagambo amwe n'amwe ushobora kumva, cyangwa se umuntu mushobora kuba muganira ukayamenya. Kuki se secondaire utayikomereje hanze? Kuki byasabye kuhita uza mu Rwanda? Ndumva ushobora kuba ufite opportunity zo kwiga mu Rwanda no muri Amerika. Kuki utize secondaire hanze? Impamvu nayigiye hanze ni uko umuryango wanjye wahise ugaruka hano. Papa yahise abona akazi ko gukorera hano muri University y'u Rwanda, kandi twifuzaga kuba turi hamwe. Mu bintu utari wavuze, ufite papa na mama? Ufite papa na mama. Kenshi ubajije abantu ubusanga abakuze ashaka kuba perezida, nubwo kenshi umuntu amaze gukora inzozi zitamuhira, ariko wakuze ushaka kuba umuganga. Hari impamvu, kubera iki? Numvaga ashaka gukiza abantu, kuko nabonaga cyane cyane mu makuru usanga abantu bishwe n'indwara zitandukanye, nkumva nanjye hari icyo nshaka kumarira abantu batuye isi, nkumva uburyo nabikoramo ari umuganga. Ariko Vane, hari ukuba muri wowe warakuze ushaka
kugira uruhare mu buzima bw'abandi ariko no gusangwa na famiye cyangwa mama cyangwa famiye cyangwa abantu muri famiye hafi harimo umuganga ibyo byo ni byaba ariyo sano yatuma gushaka kwiga ubuganga mama n'ibyo yize ni nabyo akora ni nabyo akora ariko icyabimperaga ni uko numvaga ashaka gufasha abantu Kandi twavuga ko kumva ushaka kuba umuganga ari nazo nzozi wakuranye izo nakuriye bivuze ko n'umunsi yari zamaze guhinduka ariko ikitarahindutse ni icyo cyo gushaka gufasha abantu ku myaka 20 yisujimo kandi na n'imyaka nk'itanu ishize ni iki ukumbura mu buto bwawe icyo nkumbura nkumbura ukuntu nari umuntu ukunda gukora siporo cyane ntabwo n'ubu byashize ariko ubu ntabwo navuga ko ngiyikora nka mbere nakundaga siporo cyane ugasanga buri munsi iyo mvuye ku ishuri niyo mpitiyemo nakundaga basiketi cyane nayikinaga buri munsi ugasanga ngejeje mu masaha ya nimugoroba ari byo nari mvuye ku ishuri Siporo se ko mino myaka numva utashyizemo ingufu cyane cyaje kurangira wenda ugize inshingano nyinshi hari ibyo witaho nyine bituma utakibona umwanya wa siporo ndacyayikora ariko ntabwo ari nka mbere ntabwo bingana nk'uko mbere nayikoraga yego kuko mbere nayikoraga buri munsi kandi amasaha menshi kuko navaga ku ishuri nka saa 8 n'igice abanza nkagera mu rugo nkarya narangiza nkahindura imyenda nkahita njya muri siporo nkayikora guhera saa 9 kugeza nka saa moya gutyo nka saa moya z'ijoro ariko ubu usanga si ibyo nk'umunsi cyangwa iminsi ibiri kongera nkayikora yego mu mashuri yisumbuye kenshi usanga bamwe mu banyeshuri baba baragiye bafata uruhande agakina basket agakina volley akajya wenda mu bavuga imivugo akajya muri club zitandukanye uwo mashuri yisumbuye wari he nari ndi muri basket nanone ariko cyane cyane mu mivugo ndi umuntu ukunda kwandika cyane rero usanga kenshi aba ari cyo ndimo hari imivugo yawe iri hanze iravuga kuki iratandukanye ariko imyinshi y'ubuzima ibintu abantu bacamo yaba mu rukundo yaba mu buzima busanzwe ingorane bahura nazo rero ngenda nandika inyinshi zitandukanye njya numva kenshi umusizi cyangwa se umuhanzi hari igihe agira inspiration bitewe n'ubuzima waciyemo wowe uravuga ko imivugo bishingiye ku rukundo ku buzima busanzwe inspiration iva ku kivane inspiration ntabwo navuga ko ari iyo ndi kwandika ndeba ubuzima bwanjye njyenyine ngerageza nkafata n'ibyo nzi abandi bantu bashobora kunyuramo cyangwa banyuzemo nkabifatanya nkabyandika ntabwo bivuze ko ibyo nandika byose aba ari ibyambayeho mu mivugo yose wasohoye ni uwuhe wamenyekanye ni ko umuntu yavuga wamenyekanye cyane ni uwitwa Black Lives Matter nawanditse hashize nk'umwaka n'igice nawanditse mu kwezi kwa kane niba nibuka neza nawanditse nyuma y'urupfu rwa George Floyd kuko ni ibintu byamuzeho cyane nashaka kugira icyo mbivugaho ibyo byose nawe wabaye mu bihugu byo hanze akenshi twumva ko abirabura bahezwa ntabwo byize bikubaho aho wari uri ntabwo navuga ko byigeze bimbaho ariko ntabwo hajya habura utuntu duto twugaragariza ko byaba cyane wenda nko mu mashuri cyangwa mu baturanyi ugasanga ntabwo ufatwa nk'uwaho ugasanga wenda uciye nko ku muntu akurebye nabi cyangwa asa nk'uwigiye ku ruhande rero utuntu nk'utwo ukagenda utubona
nubwo ntavuga yuko hari ikintu kinini cyambayeho ariko ni ibintu nawe ubwawe bibonera. Vanire reka tubareka none ku bijyanye no kwandika imivugo. Ni ibintu ushaka gukomeza nubwo waramuka utwaye ikamba kubera iki? Ni ibintu nakunze kuva kera, ndumva naratangiye kwandika imivugo muri 2012, ariko icyo gihe ngitangira yabaga ari wenda ku ishuri babidusabye. Icyo gihe nabaga ntarabyitaho cyane, mbikora numva ari nk'itegeko nko ku ishuri nk'umwarimu w'icyongereza yabidusabye. Ariko nyuma nk'igihe umwarimu yagendaga nkosora akambwira ati ndi kubona ufite impano mu kwandika, ushatse wabyitaho ukabikomeza. Nanjye nyuma ngera aho ntangira kubikunda. Rero ubu urumva hashize imyaka myinshi ndyandika, rero nifuza kubikomeza. Yego, rero numva hari bamwe mu bakobwa wenda ugasanga azi nko kubyina gakondo bisanzwe, ni umusizi azi kuvuga imivugo, wowe niyo taragusaba nyine ufite kuvuga imivugo cyangwa n'izindi zihishe wenda n'abandi batazi wowe uwo uvuga uti ariko n'ibi ngibi nabigerageza ngo se wenda ni nayo tarashobora kuzerekana muri misigana. Sinavuga ko ari impano zihambaye, ariko n'ubundi nanjye nkunda kubyina, nkunda kuririmba, nkunda gushushanya, ariko ntabwo navuga ko ariyo mpano nagaragariza abandi nko kwandika imivugo. Ese nk'ubu ngubu umuntu akwisubiza gusaba kumwandika imivugo byamworohera? Iyo byamworohera. Yego. Reka noneho tujye kuri Misubana twari tuyikomojeho. Umunsi ufata icyemezo cyo kwitabira Misubana byari igihe ki, ubundi se kubera iki? Igitekerezo cyaje kuko nk'uko nabivuze ndi umuntu ukunda gufasha abantu, rero numvishe nshaka kugeza ku Banyarwanda umushinga wanjye, numva niyo mahirwe nabona. Rero nabimenyesheje ababyeyi n'inshuti za hafi. Ariko Vane uravuga ko muri wowe hari kumva ushaka kwitabira Misubana, ariko hari n'impamvu yabyo. Ubundi se byaje mu mwaka ushize ukimara kubona itangazo, cyangwa se ni ibintu wakoze ukunda, cyangwa se ni kompetisiyo nyine wakurikiranye umunsi ku munsi ukavuga uti wenda igihe cyanjye nikigera nzitabira, cyangwa byaje umwaka ushize muri wowe? Nakuze mbikurikirana cyane, ariko icyo gihe nari umwana ugira isoni nyinshi, na n'ubu ntabwo birashira neza. Ariko uyu mwaka naravuze ngo reka basi ngire icyo marira muri gutangira witabira amarushanwa, wenda ningira amahirwe ntarabasangiza. Reka dusubire kuri wa munsi wowe ubwawe muri wowe yumvise ushaka kwitabira Misubana. Hari igihe ki? Byatangiye umwaka ushize, ariko mbanza mfata umwanya mbitekerezaho neza, ndeba ibintu byose ngomba gucamo, gutegura umushinga, kumenyesha umuryango n'inshuti za hafi. Nyuma ndabisengera cyane, mbisengeye mbisangiza n'abandi, numva bose barashyigikiye, bintera imbaraga zo gukurikira mu bikorwa. Reka dufate urugero ko wowe muri wowe wari wamaze kwanzura kwitabira Misubana, utekereza iki nk'iyo uza kwibwira ababyeyi niba byumve kimwe nawe? Iyo mbibwira ababyeyi ntitubyumve kimwe, ntabwo nari kubibwira. Kubera yuko nizeye yuko ikintu cyose kigira umwanya wacyo, kandi nta kintu kiba Imana itabigambiriye. Rero nari kubifata mu buryo bw'uko wenda uyu mwaka atari uwanjye, cyangwa hari ibindi bintu mukeneye kwiga, ntabwo nari kubirenga kubera impamvu. Numvise abantu bose bose mwaganiriye mwarahuje, nta nshuti zawe zaguciye intege? Inshuti zawe uzisobanura ute? Ni inshuti nziza cyane.
ni inshuti zinshyigikira mu bintu byose byiza kandi bibaye atari na byiza ntabwo bambeshya cyangwa ngo bashyigikire kandi bumva ari ibintu bidakwiye rero kumva bose bashyigikiye nanjye naravuze uti wenda biri mu mugambi w'imana yego uriyandikishije uko iminsi ishira uri kugenda bari gutangaza imibare bafite bamaze kuba 55 bamaze kuba 84 muri wowe wari ufite icyizere cy'uko ushobora kuzamuka mu bare w'abakobwa 70 koko yewe nakoze icyo nshoboye byose nateguye umushinga wigaho ndawutegura uko nshoboye ndavuga reka ngerageza amahirwe ibyanjye mbikore wenda niba nk'uko nabivuze niba biri mu mugambi w'imana reka tugaruke ku mushinga ariko tunagaruka ku imbere y'abajaji babanje guca mu ntara enye ibyo byose wari uzi abajaji abari bo ni uwuhe mujaji wari uguteye ubwoba ntabwo navuga ko ari umujaji wari unteye ubwoba ahubwo njyewe nari mfite ubwoba yuko hagira ikintu kiba simva ku mushinga wanjye nk'uko nawuteguye ariko ntabwo navuga ko hari umujaji wari unteye ubwoba wakomeje kuvuga cyane ku mushinga imbere y'abajaji wavuze ko ufite uwo mushinga ushaka kuwukora gute navuze yuko ufite umushinga wo gukangurira abanyarwanda akamaro k'uruhuza kuko usanga kenshi muri ibi bihe hari abantu benshi batandukanye bagenda bagirana ibibazo bitandukanye yaba mu bashakanye yaba mu bakorana ariko cyane cyane mu bashakanye ugasanga bagiranye ikibazo nk'umugore n'umugabo ariko bakumva yuko uburyo bwo kubikemura ari ukujya mu rukiko ugasanga ikibazo bafitanye kidafite uburemere bwo kujyana mu rukiko rero nashakaga kumenyesha abanyarwanda yuko hari gahunda y'ubuhuza ishobora kubafasha gukemura ibyo bibazo byabo mu mahoro Fani ndi uko ni kumva ni umushinga mugari kandi umuntu w'iki abenshi hari benshi bemera kujya mu manza muri kubana nk'igiti cya voka sinzi nimba wowe ndarafashe warakoze nk'ubushakashatsi ngo urebe umenye se uyu munsi wenda imanza zaciwe iza gatanya nyine abe naho wakuye inkomoko yo gukora kuri uno mushinga kuko ndi umuntu ukunda gusoma cyane rero mbona imanza nyinshi zijyanwa mu rukiko rero bigateza ikibazo gikomeye iyo rero icyo nashakaga ni ukumvisha abantu yuko atari bwo buryo bwonyine bwo gukemura ibibazo icyo tucyo abantu benshi baza kureba kino kiganiro hari ibitekerezo byinshi bari barize gutanga ariko hari nk'umuntu usanga afungiye wenda kuba yari ihene hari umuntu usanga wenda afungiye kuba yari inka yaratonganye na mugenzi we byose kuri wowe ni nk'ibihe byaha ubona biba bidakwiye kujyana umuntu muri gereza icyo navuga cyo ni uko hari ibibazo byinshi bivuka hagati y'abantu ariko hari n'uburyo bwinshi bwo gukemura ibyo bibazo rero mba mbona hari ibibazo abantu bashobora kuganiraho bagashaka uburyo babikemura hagati yabo cyangwa bagashakisha wenda nk'umuguza ku buryo bashaka icyo bakora bombi bagataha bumva bishimye cyangwa hari icyo bungutse bitarinze byagera mu rukiko ugasanga umwe bamufunze kandi hari kuba ubundi buryo bwo gukemura ibibazo hagati yabo imibare yo mu mwaka ushize nabonye iragaragaza ko hafi 70% bari muri gereza kuri wowe ubona gereza zakwiye kuba zirimo abantu bangana hari imibare wese muvuga uti ariko ibyaha ntabwo byakwiye kuba bifungisha kana bakwiye nyine kuba baraganiriye ntibarinde ubwo inkiko zikatira bakajya muri gereza kuko umushinga ndi kumva uri gukomoza aho hantu kubuhuza kurusha uko abantu bajya mu rukiko ariko hari ibintu abantu bakora bifite uburemere
rero nk'abo hari amategeko abahana ariko hari uyu mushinga wanjye ugaruka cyane cyane mu bintu biba mu ngo atari nk'icyaha gifite uburemere bwajya n'umuntu muri gereza. Vane, ukuntu uri kubivuga ni umushinga mugari. Igitekerezo cyawe cyavuye hari famiye uzi zagiranye ibyo bibazo barinda ubwo bajya mu nkiko nyamara bagakwiye kuba barikiye mu gacaca? Famiye zo ni nyinshi kandi ugasanga iyo iyi gahunda izo kuba izwi byari kubafasha ku buryo bitarinda bigera naho mu nkiko bakabikemura hagati yabo. Uciye imbere y'abajaji uvuze umushinga wawe uvuga impamvu yitabiriye Miss Rwanda, uribuka komantere buri wese yaguhaye? Ntabwo navuga ko bambajije, ahubwo bambajije ikibazo, bambajije niba ashaka kwiga amategeko, ariko nta zindi komantere bambajije. Wasubije ngo iki? Navuze yego. Yego, kandi wakoze ushaka kuba umuganga? Yego, hanyuma ubonye pase mu bakobwa 29 batangaza amazina yawe, Uwimanzi Vanessa, wiyumva gute? Ntabwo batangaje amazina, bavuze nimero. Rero hari ukuntu ntari mbyiteze, ubundi iyo bahamagaraga nimero y'umukobwa twamukomeraga amashyi. Rero nanjye bampamagaye nakomye amashyi ntegereza ko umukobwa bahamagaye ahaguruka, mbona ntawuri guhaguruka, ahubwo nkabona banyicaye iruhande bari kundeba. Niho naje kubyiyumvisha ko ari njye bahamagaye, ndahaguruka njye imbere nishimye cyane. Bivuze ko wari wibagiwe nimero cyangwa ni kwa kundi umuntu avuga? Ntabwo navuga ko ari ukwibagirwa nimero, ahubwo ni uko ntabwo nari mbyiteze. Ntiwari witeze kuri butsinze? Kubera iki muri wowe utari ufite icyo cyizere cyo gushobora gutsinda? Nibuka ko mvuga umushinga wanjye hari ukuntu nari mfite mu bwoba, hari naho nibuka ko nibagiwe icyo kuvuga, mbasaba imbabazi nongera mbisubiramo. Nubwo bambaye Yesu ariko twari benshi, nari nzi ko hari abagomba gutaha, ndavuga wenda kuba navuze mfite ubwoba bishobora kungabanyiriza amahirwe. Vane, uyu munsi hari umwana w'umukobwa urimo urakureba ashobora kutakubaza atako se buriya muri auditions experience wakuyemo ni iyihe? Experience nakuyemo ni uko ugomba kurwanira icyo ushaka kandi ukagihagararaho, ukagitegura neza, kandi iyo uzi icyo ushaka n'ibindi byose birikora. Miss Rwanda igendera ku bwiza, ubwenge n'umuco. Kuri wowe ni iyihe ndangagaciro ukunda kurusha izindi cyangwa se ugenderaho kurusha izindi? Kubera iki? Kubera yuko ndi umuntu wemera yuko ugomba kubaha abandi bantu kandi nawe ukiwa, kuko nawe nutiyubaha nta bandi bantu bazakubaha. Kubera kubaha hari aho byagiye bigucisha cyangwa hari opportunity wagiye ubona kubera kubaha? Yego, iyo uri umuntu utubaha hari igihe wakwisanga uri wenyine, ugasanga abantu bose bakugendera kure kuko baba bumva niba uri umuntu utubaha badashobora kugirana ikiganiro kizima nawe, ugasanga barakwirinda. Ariko iyo uri umuntu wubaha n'abandi barakubaha, ukagenda ubona inshuti nyinshi aho wajya hose. Nagiye nganira na bamwe abakobwa bakambwira yuko bakimara gutsinda muri auditions batasinziriye. Wowe warasinziriye? Narasinziriye. Wumvaga wabonye pasi? Numvaga nabonye pasi, ibyo nshoboye nabikoze. Ndavuga reka ndyame, n'ejo ni umunsi, ejo nzabyuka nongere ntegure umushinga nkaba umunsi wo gutora 20 zanjye. Kenshi iyo umukobwa arimo arandikisha muri Miss Rwanda bamwereka ibyo asabwa,
imyaka uburebure ariko ubu ngubu basigaye bagenda kuri BMI n'ibindi ariko hejuru unabona ko bashingiye ku bwiza ubwenge n'umuco kandi umukobwa ubyitabiye nyine agomba kuba abyujuje wowe urabyujuje kubera iki yego ndabyujuje ari nayo mpamvu numvise nakwitabira rihanda gushaka harabura iminsi mike rero mukazatana muri pre-selection azamenyekana abakobwa 20 abandi 50 bazasezerwa uri gukora iki kugira ngo uzitwane neza muri pre-selection icyo ndi gukora ni ugutegura umushinga wanjye kugira ngo noneho nzagere imbere y'abajudges mvuge nisanzuye kandi mbereka yuko bumva cyane ikuramo ibintu by'ukoba kugeza uyu munsi icyizere cyo gutwara ikamba kirangana gute kirahari kuko iyo ufite abantu benshi bagushyigikiye nawe bigutera kuraje bikongera n'icyizere cyawe kirangana gute na porcentage wavuga utenda nko kuri 70% ku ijana ndi hafi ni hafi aho navuga ko gihagije kuri njyewe niki ushima abategura Miss Rwanda icyo nabashimira ni uko baha amahirwe abakobwa benshi batandukanye bakabaha n'abanabyita platform yo kugira ngo babashe kwigaragaza kandi bakanagaragaza n'umushinga wabo wazafasha igihugu Vane uyu munsi mwinjiye mu cyiciro cy'amatora umuntu ashatse kugushyikira ashatse gushyira Uwimanzi Vanessa aragushyikira gute murakoze nitwa Uwimanzi Vanessa nkaba ndi umwe mu bahatanira ikamba rya Miss Rwanda 2022 ifite nimero 70 ndabasaba kushyigikira kuri akanyenyeri 544 akanyenyeri 1 akanyenyeri 70 urwego cyangwa se kugihe.com mukomeze kunshyigikira murakoze